umva kankubwira uko narongowe n'impanga ntabizi, bakajya bandongora gutya nkaryamana n'umusore umwe uyu munsi, ejo nkaryamana n'undi ariko simbimenye, ngewe nkagira ngo ni wa wundi nzi tuba nyine twari turi kumwe. Mana ni inkuru ndende shacyo buzareka kubwire, nubwa mbere nge nari mbonye impanga zisa ku buryo utabasha kuzitandukanya. Ibaza ariko kugira nyine nkundane n'umuhungu hacemo igihe turyamane, nyuma nze kuryamana n'impanga ye ariko simbimenye kubera ukuntu basaga. Byabaye igihe kinini turabona ukuntu byagenze. Ubundi njye nakundanye n'umuhungu ntazi yuko afite impanga, urumva, nabimenye ku ijoro ry'ubukwe. Ku ijoro ry'ubukwe gutya nisanze nararanye nabo uko ari babiri, noneho bose icyarimwe. Mana ku buryo noneho iryo joro ry'ubukwe nta nubwo nabashaga no kumenya ngo ese hari ubundi uwo dusanzwe dukundana n'ubuhe uko byagenze. Ubundi bijya gutangira nari mfitanye gahunda n'umushuti wanjye, urumva, yo guhurira ahantu muri hoteli. Muri hoteli ariko apana mu cyumba, hoya kwa kundi hoteli nyine ziba zifite resitora abantu baza bakicara bakaganira zifite n'ibyumba. Mbo iyo nshuti yanjye twari buhurire muri hoteli aho ngaho bicara bakaganirira. Mana ye nicaye ndamutegereza, gusa aratinda pe, atinda kuza. Hanyuma aho ngaho nari nicaye mutegereje, ku ruhande hakaba hari hicaye undi musore nawe wenyine, ubona ko wenda afite nawe umuntu ategereje cyangwa se wenda ari aho nawe wabonaga ko ari umuntu uri wenyine ufite irungu. Bo hashize nk'iminota nka vene nicaye aho n'uwo musore yicaye aho, yakora mbona umutipe arahagurutse araje aransuhuje arambwira ati se kuri hano wenyine, ndamubwira ntegereje umuntu tiye aba yicaye iruhande rwanjye, arambwira ati kambe nkuganiriza nanjye ndumva ufite irungu. Bo umutipe atangira kunganiriza, urumva, turaganira dutera story ndetse birangira tunahanye nimero. Yarambwiye ati wampaye nimero zawe tukajya dukomeza no kuganira ko nabonyura umukobwa mwiza uganira, mane ndazimuha pe numva nta kibazo. Mbo ibyo byarabaye, nyuma none inshuti yanjye iraza, nuko umusore aragenda nivugana n'inshuti zanjye n'inshuti yanjye, byari byatuzanye birangiye turataha. Bukeye bwaho rero wa muhungu wanyatse nimero yakomeje kujya ampamagara, arampamagara akanyandikira, mane tukajya tuganira dutangira kujya duhura nko mu weekend tugasohoka, urumva, nyine dutangira kuba inshuti zisanzwe, tukajya dusohokana tukaganira tukamara n'igihe, mane igihe cyarageze tuza gukundana, tuza gukundana pe, gutya turakundana. Ni nabwo rero twatangiye kujya, natangiye kujya njya ku musore iwabo nkanarara nkumva nta kibazo, nka musore we rwose nkaharara, dutangira no kujya turyamana. Ntaramenye ko afite impanga ye kuko ntiyigeze anabimbwira, naje kubimenya nyuma, nyuma bimenya bitinze ndetse nanakoze n'ayo mahano yose barandongoye bose uko ari babiri. Rimwe rero naje kujya gusura sheri wanjye, urumva, iwabo. Icyo gihe niye numvaga mukumbuye, numva mushaka, nari meze nabi njya kumusura, ariko njyayo ntamuteguje, kwa kundi ubumenyereye uti ndabizaye amasaha akunda kuba ari mu rugo, nagiyeyo ku cyumweru kuko ku cyumweru aba ari mu rugo pe, najya ndatembera ku cyumweru yirirwa mu rugo agafura gateri pasi, mana bari mu rugo. Mbo naragenge iwabo, ninjiye mu nzu ngenda mpita musomagura mpita muhobera, nyine narinjiye mu nzu mpita mubona ndamusomagura ndamuhobera, uwo mwanya nyine mpita ntangira kumukuramo imyenda, urumva, ntangira kumukuramo imyenda, ariko uwo ntiyari umukunzi wanjye ahubwo yari impanga ye, kuko icyo gihe nkinjira nahise mufata ndamuhobera, ndamuhobera abonye ntangiye kumusoma nibwo atangiye kumbwira uti buretse buretse, ndamubwira uti buretse nawe, ibyo arabimbwira nyuma. Sinari nzi ibyo agiye kumbwira, ahari nkeka ko yari agiye kumbwira uti buretse wenda ntabwo ari njye runaka simbyiteho, njye nari nimereye nabi, umva nari namukumbuye nyine byataye, numvaga mufitiye irari, ntabwo ibyo nabitinzeho, naramufashe ndamuhobera, umva turasomana
turasomana pe turasomana ndetse mbona ni ibisanzwe mu mwanya ntangira kumukuramo imyenda urumva mukuramo imyenda umusore aratuza ariko nkabona arajunjamye nkabona arajunjamye kandi ubundi ntago shere wanjye akunda kujunjama noneho naramwitegeje mbona arajunjamye ndamubwira se kumeze gutyo n'ubwa mbere umukobwa aje afite irari agufite irari umwanya mukuramo imyenda yose yose na box mani no kubitsina barasa nukuri maje kumukuramo imyenda nimba nawe yararebye akabona nta kindi yakora nawe yatangiye kunyambura ankuramo imyenda amaze kunkuramo imyenda tuba turaryamanye ndetse twabikoreye aho mu ntebe turyamaniraho mu ntebe nta nubwo numvaga twajya mu cyumba byari budutinze ariko mu by'ukuri ntago yari umukunzi wanjye yari impanga ye ariko ubwo bitewe n'uko hari ninjiye mubagurika ntiyabonye n'umwanya wo kunyibwira uyu yashakaga kumbwira ngo tube turetse ariko njye simbyiteho kuko nari mukumbuye cyane ariko hagataho habaye ikintu kirantungura urumva ariko sinabyitaho twararyamanye turarongorana pe hacamo umwanya munini mane nk'isaha yose n'ubwa mbere ubundi shere wanjye ni minota 20 cyangwa minota 30 bikabije ariko ndakubwiza ukuri icyo gihe twabikoze isaha ndavuga se shere wanjye ko mbona uyu munsi yahindutse byagenze bite nyine birantungura tu ariko sinabitindaho nuko tumaze kuryamana nahise mpaguruka we yahise agenda yahise asohoka urumva yahise asohoka aragenda ngira ngo aragiye aho hanze gato arahita agaruka ndategereza mbura umuntu ntari kuza mbonye atinze nahise mpaguruka mfata imyenda nigira mu cyumba cye njya kuryama ndagenda ndiryamira ndaryama mani haciyemo nk'amasaha abiri kuko naryamye saa munani nicura mu masaha 10 nicuye nagiye kumva numva sheri wanjye araje wanjye wa nyawe araza aza ambwira ngo sheri umbabarire na uti akazi kari kantwaye akazi kari kambanye kenshi mbura uko nza unyihanganire njye rero mbonye nicyo cyamutindije ubwo nahise ngira ngo ahari muri uwo mwanya yaragiye yahise yinyabya ku kazi kumbe ni sheri wanjye wa nyawe nibwo yarakiza ubwo nahise mubwira uti nta kibazo nanjye nabonye utinze ndiryamira ariko nta kibazo tuzaba tuganira birambuye ufite umwanya uhagije uwo mwanya nanjye nahise mbyuka ndagenda njya muri dushe ndakaraba ndambara mpita nitahira abonye ntashye arambaze se wese ugenda none ahashere ndamubwira yego ndamubwira reka ngende mu rugo barankeneye urumva numvaga nta kibazo numvaga namuhaye kumbe ntitukigeze tunaryamana sinigeze mbimenye nyine barasaga ku rwego utabasha kukwemera ibaza abantu basa bafite imisatsi imwe bakavuga kimwe umva sinzi ukuntu nabikubwira nkagenda ibaza se iyo yajunjamye aba yabaye iki simbyiteho nkavuga ngo wenda ni kwa kundi umuntu aba yabyutse nabi cyangwa nyine yaramutse neza simenye ko ari abantu babiri batandukanye sasa twarakomeje umubano urakomeza nza kutwita maze gutwita inda imaze ibyumweru bitatu shiri wanjye arambwira ati reka dupange ubukwe vuba nta mpamvu yo kubyarira iwanyu nanjye ndamubwira uti rwose ndumva ntashaka kubyarira mu rugo nyemerera dukore ubukwe vuba mani twese dupanga ubukwe igihe kiragera dukora ubukwe burarangira no muri ubwo bukwe nta mpanga ye nigeze mbona hari ari ubu sinzi niba ari ugushaka icyo ari impanga ye ariko hari hari umuntu umwe impanga ye ntayo ubukwe bwararangiye nijoro haragera abantu baje barataha nyine kwa kundi abantu bamaze kugenda musigaye mu rugo mwibwe babiri uko muri babiri twaragiye tujya mu cyumba cyacu tugeze mu cyumba ndicara mu gihe nyiri kumubaza ukuntu yabonye ubukwe bwagenze twishimye tukiri kuganira nagiye kubona mbona hinjiye undi musore ibintu biranshanga akinjira noneho ndavuga none se sheri wanjye ni wowe
barasaga neza ijana ku ijana. Kuko uwo winjiye nawe yinjiye avuga uti sheri wiriwe neza ngwa mu kantu buri icyo mvuga muriwo nakwita sheri ndavuga twe turi kumwe ntago ari we kuva ryari muri impanga nibwo bambwiye ati icara hamwe tugusobanurire humure umwe kwavuga niko nundavuga uramutse uhumirije ntiwamenya ngo ninde uri kuvuga bavuga kimwe nibwo nicaye ku gitanda nabo bicara aho ngaho ubundi bambwiza ukuri kose barambwira ati twararyamanye nawe twese yaba njye yaba n'uyu barambwira ati kandi twese turagukunda kandi nawe turabizi yuko udukunda uti rero njyewe n'impanga yanjye turi nk'umuntu umwe narabaje se n'uwe dusanzwe dukundana barambwira ati byose ngombwa kubimenya kuko twebwe kuri twe nawe ubwacu twumva turi umuntu umwe byaranshanze noneho ndababaza n'irise ko ntwite ninde wantenda muri mwese barambwira ati ni twese ngo kuko niyo yaba ari uyu cyangwa ari waguteye inda umwana ni uwacu amaraso yacu namwe ubwo twese yaba ari uwacu mbona nabo ubwabo ntibazi neza muri bo uwanteye inda barambwira ati rero iturize hano umwe arambwira ati cyakoze ntakubeshye ni njyewe tumaze igihe dukundana uyu ni impanga yanjye nuko ntari narigeze mbikubwira ariko ni njyewe tumaze igihe dukundana ndavuga nti se ibi ni ibiki umuntu araza akambwira ngo we n'impanga ye barandongoye ko ari babiri ngo ni umuntu umwe ndetse ngo iyo mpanga ye igiye kuza iyo iba iwacu none se urumva umugambi bafite n'ubundi atari ukuguma abandongora ari babiri ndetse simbimenye kuko deja na neza isaha sinzi kubatandukanya ubwo bivuze ngo n'ubundi nk'uko ntabimenyaga babana umwe azajya agenda undi asigare usigaye igihe ngo niwe mugabo wanjye cyangwa se ubu nimbyara nzamenya ari inde twabyaranye umwana nzamubwira papa wawe ni shaka nkubwire njyewe ndumva nahita nisubira iwacu kuko nyine ndumva ibintu byanshanze ndumva nahita nisubira iwacu umuntu twarakundanye amisha ko afite impanga noneho sinaba abantu basi bavuga uti turaza cyane reka umwe aba ameze gutya n'undi amere gutya kugira ngo utuze abashe kudutandukanya oya ntago ariko babigenza bose nta n'umwe ufite tatuwaje nta n'umwe ufite nta n'umwe ufite inkovu hose bose bafite kimwe rero ndabona njyewe amaherezo ni ukuzajya birirwa bandongora ari babiri simbimi ngenda mva nakisubira iwacu ariko ubwo nkavuga se nanone ndajya mu rugo maze icyumweru kimwe nkoze ubukwe ubu ndasubira iwacu ndatwite ibi byo noneho byanshanze pe barongere inama y'icyo nakora